Mu rwego rwo kwitegura kwinjira mu bihe byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi, hamaze iminsi hatangwa ibiganiro mu bitangazamakuru bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye n'ahandi hatandukanye, hagamijwe gufasha benshi kumenya byinshi kuri genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994, itegeko nomero 15/2016 ryo ku itariki ya 2 Gicurasi 2016 rigenga umuhango wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi, imitunganyirize n'imicungire by'inzibutso za genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, rivuga ko igihe cyo kwibuka kigizwe n'ibice bibiri, igice cya mbere ni icyumweru cy'icyunamo, naho igice cya kabiri ni ukwibuka mu gihe cy'iminsi 100. Biteganyijwe ko saa 3 za mu gitondo zo ku itariki ya 7/2022 nibwo hazatangizwa icyumweru cy'icyunamo, aho bizabera mu midugudu yose ku rwego rw'akarere, icyumweru cy'icyunamo kikazatangirira ku rwibutso rwa buri karere, naho ku rwego rw'igihugu kikazatangirira ku rwibutso rwa genocide rwa Kigali ruri ku Gisozi. Ni mu gihe saa 6 z'amanywa kuri itariki ya 7/2022, Abanyarwanda bose bazakurikirana ijambo nyamukuru ry'uwo munsi bifashishije radio cyangwa televiziyo. Kuva ku itariki ya 7/7 hazatangwa ikiganiro mu midugudu yose, mu nzego, ibigo na za ministeri. Iki kiganiro cyo kwibuka kikazatangwa ku munsi bihitiyemo, kandi ntibigomba kurenza amasaha 2, kuko iyo bitinze biteza ibibazo byihungabana, ndetse uko abantu batinda niko byorohera ikwirakwira ya COVID-19. Gusoza icyumweru cy'icyunamo bizabera ku rwego rw'igihugu ku itariki ya 13/2022, mbere ya saa 6 ku rwibutso rwa genocide rwa Rebero. Ibikorwa byo kwibuka ku nshuro 28 mu minsi 100 bizarangwa no kwibuka ahiciwe abatutsi muri genocide yakozwe mu mwaka w'1994, gushyingura mu cyubahiro cyangwa kwimura imibiri yabazi genocide yakorewe abatutsi, gusura inzibutso za genocide n'ibindi bikorwa bigamije guha icyubahiro abazize genocide yakorewe abatutsi. Ku cyumweru ku itariki ya 3/2022, mu kiganiro yagiranye na televiziyo Rwanda, Ministre Damascene yavuze ko urugendo rwo kwibuka ruzwi nka Watul Member kuri iyi nshuro rutazakorwa mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Aho yagize ati, hari hasanzwe hamenyerewe yuko ku mugoroba habaho urugendo rwo kwibuka, ndetse bikanakomeza haza ijoro ry'ikiryo. Ubu urugendo rwo kwibuka ntiruzaba Watul Member, byumvikane neza. Aho yagize ati, kubera ko tukiri mu bihe byo kwirinda COVID-19, kandi iyo abantu bagenda hari bamwe baba begeranye, byagorana twasanze uyu mwaka urugendo rwo kwibuka twarwihorera. Yavuze ko ikiriyo kizabera kuri televiziyo, aho impuguke zizatanga ikiganiro ku ngamba zo guhangana n'ihungabana rikigaragara mu bantu, ariko hakazaba hari n'abandi batumirwa barimo n'abahanzi. Minister Damascene avuga ko bitewe n'uko abanyeshuri batari ku ishuri, ibiganiro bibateganyirijwe bazabihabwa basubiye ku mashuri. Bavuga ko ibigo aribyo bizahitamo umunsi wo gutanga ikiganiro ku banyeshuri. Avuga ko urubyiruko rwinshi rwavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi, ari nayo mpamvu bagomba guhabwa iki kiganiro, bagasabwa bakanasobanurirwa byinshi ku byaranze biriya bihe. Ministre yavuze ko gusura inzibutso, kwibukira ahiciwe abantu byemewe, ariko ko abantu basabwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ministre Bizimana yavuze ko ibiganiro byateguwe gutangwa mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 28 bizibanda ku gusobanurira icyo itegeko ryerekeye genocide n'ibyaha bifitanye isano naryo riteganya n'ibindi, mu rwego rwo kugaragariza ukuri abagikomeje gupfobya
jenoside yakorewe abatutsi yavuze ko nubwo abahakana jenoside bahimza andi mayeri bidakuraho ko jenoside ari cyampuza amahanga cyemewe ku rwego rw'isi aho yagize ati kuyipfobza kuyihakana ntibikunda n'icyaha avuga ko abahimba ko hari indi jenoside yakorewe yakubayeho baba bakora icyaha gihanwa n'amategeko kandi ko abisunga imbuga nkoranyambaga mu kugoreka amateka bazabihanirwa n'amategeko kuko leta y'u Rwanda iri mu biganiro n'abashinzwe imbuga nkoranyambaga zitandukanye Damascene akaba yavuze ko hari ushobora kwibaza impamvu abakoresha imbuga nkoranyambaga bapfobya jenoside badafatwa avuga ko inzego z'umutekano zidasinziriye kandi ko ibisaba cyangwa se ko bisaba gukusanya ibimenyetso bigaragaza ko uwo muntu yakoze icyaha yakomeje avuga ko abapfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mahanga bigoye kubageraho ariko ko hari ibiganiro n'abafite imbuga nkoranyambaga mu nshingano aho bavuga ko bitanga icyizere aha yagize ati turiho turaganira n'abafite ziriya mbuga nkoranyambaga za YouTube Facebook Twitter tubereka ko imvugo zose zihamagarira kwigisha urwango kwigisha ivangura kwigisha amacakubiri zipfobya jenoside zidakwiriye kwemererwa gukoreshwa n'ibiganiro leta y'u Rwanda yatangiye n'izo nzego akaba ari byatangajwe na ministri mu kiganiro yagiranye na televiziyo y'u Rwanda ministri Damascene akaba yatangaje ko leta y'u Rwanda iri mu biganiro n'abashinzwe imbuga nkoranyambaga kugira ngo bakumire abakomeje gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Ministri Damascene akaba yavuze ko ahazabera ibikorwa byo kwibuka hakwiye rero kuba ingamba zo kwirinda COVID-19 dore ko muri ibi bihe iyi ndwara ya COVID-19 cyangwa se iki cyorezo gikomeze kugenda kibasira isi muri rusange ndizera ko mwumvishije mu buryo burambuye uko ibi bikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ku nshuro ya 28 uko bizagenda akaba rero ari uruhare rwa buri wese mu kurwanya ingenga bitekerezo ya jenoside ndetse no gukumira igishobora kuba cyayitera ngayo nguko reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe nkwibutse ko muri ibi bihe tuzagenda tubana namwe tubagezaho uko bizaba byifashe mu gihugu mu buryo butandukanye aho u Rwanda ruzaba ruri kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ku nshuro ya 28 aho urubyiruko rusabwa kumva ndetse no gusobanukirwa neza amateka yaranze ibi bihe kuko nk'uko byatangajwe umubare munini w'urubyiruko rwavutse nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 aho ababyeyi ndetse n'abandi basabwa gusobanurira urubyiruko aya mateka kugira ngo urubyiruko rufati ya mbere mu gukumira ko hazongera kuba indi jenoside akaba aribyo buri mubyeyi ndetse n'undi muntu wese asabwa.